amazina ni Kabanda na Valensi ndo mu murenge wa Kabarore mu karere ka Gatsibo ndo umwe mu rubyiruko rwahuguwe n'umushinga ufite izina ryitwa Rwanda We Want tukaba twarahuguwe mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere twaganiriye byinshi uyu mushinga watugejeje kuri byinshi ni umushinga ufite icyerekezo ugamije kugira ngo tubone u Rwanda twifuza intego yacu ni uguhindura urubyiruko tukabasha kugira byinshi tugeraho mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere twigiyemo ibintu byinshi bitandukanye twumva ko tugomba kuganira n'ababyeyi ababyeyi bakatuganiriza umuntu akamenya byinshi bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere twigishwa uburyo dushobora gukoresha agakingirizo twigishwa n'uburyo butandukanye dushobora kubonamo serivisi zitandukanye z'urubyiruko tugenda twigishwamo n'ibindi bintu byinshi bitandukanye harimo nko kwitabira serivisi zitangwa ku mavuriro atandukanye uyu mushinga twabonye warazi igihe twebwe twari tuwukeneye twari dufite ibibazo bitandukanye harimo kwitinya tukumva ko tudashobora kujya kugura ibikoresho bitandukanye byo gukoresha twirinda indwara zandura mibona mpuzabitsina ari nawe twifuza dusaba ko kuko ibice bimwe na bimwe wenda byaba bitaragezemo iki gikorwa ni byiza ko dushobora gufashwa uyu mushinga wa Rwanda We Want ukabasha kwagura ibikorwa byawo ukagera no ku bandi batabashije kugirwa amahirwe kuko ubu twebwe tuvuye ahangaha turizera ko rwose nta kibazo cy'ubuzima bw'imyororokere dushobora kugira tuzi serivisi zitandukanye zitangirwa kwa muganga hari n'ibindi bitandukanye dushobora kubaza nta wagira ikibazo ngo yiherere mu rugo nta ushobora kugira ikibazo ngo abone yagiye mu mihango ngo bimuyobere byose ni ibintu twasobanuriwe twize byinshi bitandukanye mu kwezi k'umugore n'uburyo twakirinda izo ndwara zose n'uburyo dushobora gukoresha kugira ngo tuzirwanye burundu Rwanda We Want turabashimira cyane mu minsi tumaranye tukaba tubizeza ko natwe ibyo mwaduhaye tugiye kubitumika tukabyigisha tukabizeza impinduka zitandukanye zizakurikiraho nyuma yo amahugurwa yacu twakoraga ndizera ko kandi twatangiye no gukora uko mugenda mudutuma rwose tugenda dutumika natwe umushinga wacu uzatugeza kuri byinshi nta bindi bibazo tuzongera kugira bitandukanye by'umwihariko aka karere ka Gatsibo tugomba gufata iya mbere mu kurwanya ibyo bibazo byose urubyiruko rushobora guhura nabyo murakoze cyane